Ndagusuje kandi nkwifurije ibihe byiza gukurikira Isimbi TV. Nizeye ko aho uri hatandukanye ku isi umeze neza kandi uri amahoro. Nk'uko bisanzwe amakuru n'ibiganiro ku Isimbi TV nakagaruka. Iyo Nyagasani yaduhaye ubuzima akaduha imbaraga, nakabuza tubazanira abantu babaganiriza babwira ibintu bifatika uko byagenda kose. Pascal, Rwema, muhamahoro cyangwa na mahoro? Umeze neza? Ndaho na mahoro, umeze neza. Mahoro, muhamahoro, peace, ibintu nk'ibyo. Muramubona Pascal benshi. Hari abantu bahamagara bambwira bati waduhaye nimero ya Pascal, waduhaye nimero ya Pascal, cyangwa se Pascal ibintu atubwira buriya warabikora. Pascal buriya we ni umukire, ko atubwira ati mukire, mushaka ubukire birashoboka. Ni byinshi bajya bakwibazaho. Dore nguyu rero arimo araseka, sindamubona yarakaye. Ikintu cya mbere, njyewe ndi umwarimu. Umwarimu yigisha abantu ibintu byinshi, bakazamuka ukabona umuntu abaye umuminista, mwarimu agakomeza akaba ari hariya yigisha. Ariko njyewe ntabwo ndi wa mwarimu ukomeza agakoresha ingwa n'iki na marker kuri tablo gusa akaguma hariya. Njyewe ibintu nigisha, nigisha ibyo nakoze bikemera bigacamo. Wakoze pratique? Yego, nkora pratique bigakunda. Hanyuma se Pascal, kuva watangira kuganiriza abantu babwira uti kugira ngo umuntu abone ubukire cyangwa se aguhize amafaranga bitewe nayo ifite ariyo yose, wakuyemo na cya cya cumi ujya uvuga ukavuga utereka mbivuge gatoya bataza kuntera amabuye ariko ukakivugaho bigakunda, kuva watangira kubibwira abantu kubaganiriza, hari abo umaze guhindurira ubuzima, hari abo nagiye nkoherereza ndabizi neza, hari abo nakoherereje bakakugeraho, hari umuntu umwe cyangwa babiri wahinduriye ubuzima biturutse ku nama, ibitekerezo se cyangwa ibindi bintu wabaganirije? Mu mpera z'uyu mwaka ndashaka kuzatumira bamwe bakaza bagatanga ubuhamya hano. Reka nkure iyi telefone ikaduteranga iteka mu kiganiro. Pascal arambwira ati telefone reka nanarimwe ndaza kuguhamagara, ndaza kuguhamagara, reka nkureho telefone ndakubwira. Wari muravuga ngo mu mpera z'uyu mwaka? Mu mpera z'uyu mwaka nzazana nk'abantu byibura abantu mwakwakira ni bangahe ku Isimbi TV. Abatarenze ijana. Mu gihe cya COVID se tuzi ko tugomba ku nzateranya abantu nk'ijana. Nibura nk'ijana. Nahinduriye ubuzima. Ariko ntuzabarenze kubera ikibazo cya corona. Yego. Niyo mpamvu mbivuze. Ngiye guhuza mvuye mu rugendo mu kiruhuko nsanzwe ngira cy'umwaka. Ariko byarandenze mu gihugu cya Dubai. Ni igihugu cyiza nabonye, ahantu hose nagiye niho nabonye heza habaho. Buriya hari n'ahandi nuko ntarahagera, ariko aho nagiye hose niho unabonye heza. Ndashaka kuzahahira kuko hari inzu nziza, kubera yuko hari ubutayu bwiza, kubera yuko hari ibintu byose byiza n'ubutayu ni bwiza. Nagiye mu butayu nkajya mu modoka bita randi kuruza, buriya nari nzi ngo randi kuruza sinumvaga icyo bisobanuye. Kumbi ni imodoka iguruka hejuru y'umucanga ikongera ikagwa nk'iriya urimo, ikongera ikazamuka. Cyari ibintu byiza cyane, narabikunze. Amafaranga babaho neza. Hari ahantu ngiye kwahindura urundi Rwanda rwa kabiri. Reka. Nasanze y'Abanyarwanda beza benshi bakunda Isimbi TV. Bamfite kuri profile, uzi ko nabaye umusitari. Ndabasuhuje ba Nicolas, ba Nepo, Dubai. Next nzaza nzahindura nk'ukuntu umuntu ajya icyangugu birangana actually. Ujya icyangugu uvuye i Kigali. Na Rwanda ya se? Uvuye i Kigali na Rwanda ya ugiye Dubai. Ugerayo wahagurutse hano Nyabugogo agiye icyangugu ataragerayo. Ni amasaha 5 n'igice. Urumva nzajya ngenda rero mpite ngaruka w'icyangugu ataragaruka. Ubwo wagiye kuhashora amafaranga, hano hari ibintu byinshi byo gushoramo. Wagiye gushora amafaranga cyangwa hari ibindi bintu? Ubu ngiye kuzunguruka isi nigisha abantu bya bintu biri guhindura ubuzima bwa benshi. Hanyuma warumbajije ngo abantu nk'ijana mumperazaga niba hari umuntu. Mu mpera z'uyu mwaka nzabazana ijana. Nahinduriye ubuzima. Bamwe batanga ubuhamya. Dushobora nko guhurira, nzareba hoteli ya ifite sare yajyamo abantu ijana. Nzabazana rwose. Ariko kuri galaxy bajyamo? Kuri galaxy ntabwo bajyamo. Hano hari sare eshatu, izo nzi ni eshatu.
Iyi iyo hirya niyo handi hasi amwe nagusanzwe urimo urahugura abantu. Ndaza kubasa. Ijana kabisa bitegure. Tuzumve bya Noheri neza, nongere mbaganirize, mbamurikire n'isi yose barebe ko abo bantu nabahinduriye ubuzima. Nzabazana ijana. Donc ikibazo narimbajije harabo wahinduriye ubuzima mu buryo bufatika. None se Pascal kugira ngo umuntu ahindure ubuzima. Hari nk'umuntu ufite umushahara ahembwa no rugero 500,000 cyangwa 300,000 cyangwa 200,000 ugasanga bihuriramo mu kwezi bya bindi za basic needs umuntu agira ugasanga bihuriramo ahubwo niba yafashe amafaranga 25 akaba yatangira none kujya kurya imyenda ugasanga niba aravuga ati Pascal arakubeshya ntago bishoboka 200,000 ntibyava mu rent kurya byo umubeshya ntabwo ari Pascal ni Rwema ni shebuja no shebuja shobuja uguha umushahara ntashobora kukurengereza umushahara w'iminsi 20 wowe akubeshya ko yaguhembye ukwezi ariko aguhembera iminsi 20 kugira ngo abe yashize mu minsi 10 nzari kwica ufata amadeni ubone uko usubira ku kazi ushishikaye naho ibindi iby'iminsi 30 nyina yaguhaye ntabwo wajyayo hari benshi cyane bashobora muri mindset y'abakozi bajya kukaza ari uko nta mafaranga bafite bayashaka nyine ariko Pascal hari abantu bajye bavuga bati mpembwa umushahara ufatika ariko kwa gusavinga bya bindi bavuze no gushaka passive income ku buryo nyine amafaranga azajya za utavunise cyangwa ntacyo wakoze bikagutungura amafaranga akagutungura akaza kugusura ntibikunde kandi ahembwa umushahara ufatika hejuru y'1,500,000 hejuru ya miliyoni se ugasanga umuntu ntabwo bivamo nubwo ahembwa miliyoni ariko ntibivamo nigeze kubwira abantu ko umuntu wese ukorera umushahara gusa ariyo source de revenue afite yonyine ni inshuti y'ubukene uwo muntu ni inshuti y'ubukene ndetse baranaturanye umunsi kimwe cyasuye ikindi ntibazabimbaze hari uwiteguye gusura undi sana ubukene bwitegura gusura bene uwo muntu niko bigenda rwose iyo utaramenya iryo banga umushahara wawe uko wabungana kose niyo yaba ari make iyo umenye yuko ari urubuto ahubwo urubuto rwo guhinga rukazera imbuto nyuma y'igihe runaka ukiraho yego bajya bambwira ngo nkunda kuguca mu ijambo ariko bihangane n'inge mbanyoboye ikiganiro hari aka video gikunda gupostinga umuntu ahinga niba ari akabuto niba ari ibice ahinga ibiceri akaza uruti rugenda ruvaho amafaranga ni buriya kare aka video ariko wazakanshiriye ku Isimbi bakakabona banekereza kuri copyright nyine nyiraka video ni nyiraka video si imuzi cyakora mita ngakoresha kuko ka reflecting neza ibyo mfite ibyo mvuga ugashyiraho n'imodoka iri gushya Nyabugogo hariya baba bambwiye ngo se ngo ko nkorera online ngo ninshya habwira intereka abantu bashya bose ntabwo bahira online imita nemberekana iriya modoka ihira Nyabugogo iriya siri online hari n'amazu nabonye ashya ejo bundi city vale hariya hepfo harahiye we harakongo kahino yo kwa Mutangana hariya se bakorera online hari harimo imodoka byiza asiranse yishyura iby'abandi wangije burya asiranse 97% ziri mu Rwanda bazita third party zishyura iby'abandi wangije wowe nturimo wowe urirwariza iduka ryawe ngira ngo yemeye kubishinganisha cyangwa se kuri ni bake cyane rero buriya muzarebe statistique mu ma société d'assurance ikintu cyose ushinganisha assurance contre incendie assurance vie ni bake cyane bazifata buriya assurance zifatwa ni izi modoka kuko baziko polisi iri bumwandikire ikintu cyose kidafite igihano ntabwo bayifata ni irindi somo dukwiriye kwigisha abanyarwanda cyane mu nyigisho zanjye zazindi zo kwifaranga nababwiye ko hari igihe kizagera mbigishe uko amafaranga aboneka narabitangiye hari aho tuzagera twige kuyarinda noneho iyo yabonetse uyafite mu buryo bwo kurinda amafaranga buriya umuntu wese udafite assurance y'imodoka cyangwa y'inzu nini ntayishakire assurance
ntabwo arinda amafaranga ye umunsi umwe yaba umuyonga nyine kandi kuyabona bikakugora bwa bukene bakagusura uburyo bumwe rero bwo kurinda amafaranga n'ubushaka silence y'ibintu bifatika wagezeho igihe wari ubonye amafaranga nuko ubukene buragusura kuko utayarinze hari ukurinda amafaranga hari no kuyimurira mu bindi bintu kubera yuko amafaranga atagaciro bitanu by'umwaka ushize nk'iki gihe si byo bitanu dufite uyu munsi ubu ngubu byahinduka nka bine ariko umuntu uzi kwimura amafaranga rero uwayimuye umwaka ushize bitanu by'ubushize yimuye ubu byabaye icumi ayimura yashyira mu mitungo itimukanwa reka nguhe nk'urugero uyaguze niyo yaba yimuye yimukanwa uyaguze nka zahabu ukagura nk'impeta za zahabu imiringa ukibikira mu rugo tu ejo wagira gutyo ukumva ubuze amafaranga ugafata kamwe ukajyana hahandi bariya mu mabijoteri bahita baguhereza nta nubwo birwa babaza zahabu ni ikintu barapima gusa ku biro bakaguhereza ayo baguhereje araruta cyane ya yandi washyize muri banke bagenda bakataho bibiri ngo bayifashe neza konti yawe ngo bayifata neza ariko buri konti yo kubikoza kuri ATM hari ibintu binsetsa muri banke iyo bari ngo bari kwiga dosiye y'umuntu ngo bamuhe credit mu ishuri biziki nzi ko babyize ku ishuri batekereza uko mbitekereza babareba ingwate watanze niba kuko nta manyanga yirimo ibyo bakabincira amafaranga babicira amafaranga babicira amafaranga ngo bize dosiye kandi nta muntu uzi ukuntu bayize niba bayize nabize kwiga dosiye babyiga ku ishuri ntabwo nta muntu bakwiriye kujya baca amafaranga ngo bize dosiye niba ubona afite ingwate afite ibisabwa byose business plan imeze neza kuki ugomba kumuca amafaranga yo kwiga dosiye waretse akazaguha inyungu ku ideni wamuhaye ko bihagije hari wa muntu nari ngezeho Pascal nari nkayinkuzanye kuri ka video wa muntu uhembwa amafaranga menshi ariko utabasha gukora ya management wagiye ubereka muri mu biganiro byatambutse wagiye ubereka kwa nuhembwa make ari kubikora ndibuka ejo bundi nabonye mesa nabonye umudamu yaje kunsura ku kazi ikiganiro yarakikurikiye ahantu ngukorera ikiganiro yaragikurikiye araza arambwira ati dore ameza amafaranga yose nungutse mu meza ne kubera kugukurikira naramusabye aranyemerera ngo azatanga ubuhamya kuri YouTube arambwira ngo azatanga ubuhamya abubwira abantu bose ko yafashijwe n'ikiganiro cyanjye ubu ngubu arankurikira ahubwo abantu bose batari bakanda subscribe kuri nuza yawe bakaba batarakora like batarakora share na ka kazogera kari hano hasi ka notification bagire vuba kuko none ngiye kukuzanira ibiganiro bishyushye cyane umuntu utazaba kurikira Isimbi TV azibura ahubwo nange ugomba kunyiza wowe guko nange sinatangira gukora ya mibare yawe n'ugutangira ariko hari tumwe nakuvanyeho nakubwiye natangiye gukora yego n'ugutangira ni ikibazo bihagora intambwe ya mbere gusa iyo umaze gutera ebyiri eshatu ubugeze nyine ahantu heza nk'ubu ejo bundi mu kiganiro giheruka nari ndi kuri etape ya gatanu yo kuva mu bukene kubaka inzu y'amasaziro irigeze ahantu hashimishije ikiraho iriya nzu tumaze gusohora ikiganiro nyabwo nacyo giheruka baravuze ati Pascal arabeshya bati se birashoboka gute ibi inzu ya miliyoni ntiwazaza ukayirebara ari tuzaza ni Isimbi TV ku munsi wo kuyita tugomba kuzahita ahubwo ndashaka tubwire bigeze duheruka nashize nk'amezi atatu igeze hehe inzu mu kanya reka bitatwicira ikiganiro mu kanya ndakuha video urebe ahantu bigeze aho bigeze irimo ahantu muri telefone ndagusharinga ka video uze no kwereka abantu nabo ndabona bafite amatsiko barimo barakareba mu by'ukuri umuntu arebye ukuntu kiragiye wabitubwiraga ari urupapuro uyifite uvuga uti ngiye kubaka iyi etage ubu igeze hehe ni gute wayibwira abantu kuri 15 z'ukwacyenda twashije ikibanza 15 z'ukwacyenda 2022 twashije ikibanza ubu turi gusakara ngiki turi gusakara ndaza kukwereka mu kanya etage mu 12
15 z'ukwakenda twashije ikibanza ubu etaje muri kuyisakara turi gusakara ntabwo bishoboka mvuze ko bidashoboka ntabwo ari uko bidashoboka biterwa n'ubunini ahubwo bwayo ubunini bwayo ntabwo ari nini cyane ifite ibyumba bingahe ifite ibyumba bitandatu na office ya karindwi inzu y'amasaziro ngo na etape ya gatanu mu buzima bwawe bimeze bwanjye bwawe hasigaye zingahe hasigaye ebyiri ubwo niyihe niyi hasigaye amafaranga yo kuntunga nyine mu busaza bwanjye niyasigaye ni ugufata muri bibiliya batubwira yuko iminsi y'umuntu ari 120 imyaka 120 maze 46 sibyo ubwo hasigaye ingahe ngo 120 yuzure 46 54 ni ikibazo cyo gufata 2020 bintunga ku munsi nkakuba n'iminsi isigaye 54 waba wujuje 100 narimbaze nabi nkubari imyaka 100 ubaze 100 kubanga asigaye 74 ariko nayo ntabwo nzayimara ukurikije gusa ngomba gukora nk'uzayimara sibyo rekanje muri calculatrice turebe mfite 47 rero n'uyu buwaje sibyo ngiye gukuramo rero 120 bihwanye n'imyaka 73 kandi umwaka ugira amezi 12 sibyo buri kwezi kukagira iminsi 365 kugira 30 oke buri mwaka ugira iminsi 365 yego ndeka tufate gutyo sibyo noneho 365 dukube na 73 turabona iminsi 2026 ndi gukoresha calculatrice 365 noneho ahangaha dukube n'ibihumbi 20 ku munsi na amafaranga miliyoni 532 n'ibihumbi 900 ubu niyo nkeneye rero kugira ngo nsaze neza miliyoni 500 na kugira ngo uzasaze utavunitse aya rero guhera nonaha ngiye wabuye muri pansiyo yego uwo ya pansiyo rwose ntabwo nzongera gukora ukundi amafaranga azajya avahe azizana avahe Pascal aho ngaho yigeze aho ngaho ni abantu bibaza batari kubundi Pascal yavuze ati urumva njyewe azizana azava muri investment ndi gukora ubu ngubu passive income azizana azava no muri ibi biganiro sibyo urazi ko uza kundeba gusa uza wishyuye sibyo tuganira utuntu 33 isaha imwe ukanyishyura azizana urumva ngomba gushaka miliyoni 530 na zingahe uyu mwaka utaha zigomba kuboneka umenshi ari kuvuga bati arabeshya ntago bishoboka na 532 na 900 ahubwo zigomba kuba zihari ngize ahubwo banki zo mu Rwanda zibe zinshakisha kugira ngo amafaranga yashyiremo kugira ngo nyabahe ngewe nge nkuraho ayo kurya gusa noneho azasigara abana banjye bazayacunga neza kuko ndabizi neza ko birashobokana ko imyaka 120 ntayimara ariko inshingano zanjye nge nzaba nazirangije umwaka utaha inshingano zawe z'amafaranga no gushakisha ibyisi bizaba byarangiye buriya kutanyurwa ni ikintu kibi nicyo gituma abantu barwara za stress iminaniro ikabije byabacanze kandi amafaranga bayafite ubwo miliyoni 500 na mu gihe navuga ngo cy'umwaka umwe azava he si mu gihe cy'umwaka umwe reka nze mbikubarire nabyo bireba mu mwaka umwe miliyoni 539 ni ikibazo cyo kugabanya na 12 ukabona miliyoni 44 na 48 na 333 mu kwezi hanyuma mu kwezi tukagabanya iminsi 26 ni miliyoni 1,178 na 12 ku munsi ayo mafaranga azajya avahe ni ikibazo cyo gukorera ku muntu umwe gusa niba nshaka wenda abantu kwakira abantu 20 ku munsi sibyo
makumyabiri ku munsi nkabaha ibyo bashaka buri wese akampa ibihumbi ijana hari umuntu wabuze icyo ashaka kandi ibihumbi ijana byo bifite nzamuha icyo ashaka nk'ibijana buri muntu oya bisubiramo buri muntu muri abo bantu nkubwiye ufite ikintu akeneye yabuze nzakimuha sibyo kuko nanjye mfite uzi ufite icyo kintu wabuze aho akijyana ndi hagataho ngaho abantu bafite ibintu babuze aho bajyana uri umukonsirita yego urumva njyewe ibuye rimwe ndikoresha nica inyoni ebyiri abantu bafite ibintu byabo production zabo badafite aho babijyana n'abantu bakeneye ibyo bintu bataza aho babikura nzababera umuhuza ku giciro cy'ibihumbi ijana ku munsi none se Pascal hari umuntu urimo arakureba nonaha ufite ibyo bihumbi ijana nawe uza avuga ati se ko nyafite mbigenze yaza kukureba ukamu benshi urabazi baza no kundeba kandi bakaza bishyuye bikambabaza akangera imbere atazi icyo ashaka ariko amafaranga akaza kubwira ati ngiye rwose mfite amafaranga ariko kabisa ntabwo nzi icyo nshaka barahari rwose nta gitekerezo ukibaza ukuntu ayo mafaranga yimejeje iwe bikagushobera kandi abandi bo bakabyuka mu gitondo bakavunika bakagira gute bashaka amafaranga bakayabura ibanga ntarindi ni wiruka inyuma y'ifaranga ryo ryiruka riguhunga ubushize warabivuze abantu babibona muri comments babidiskita yes iyo wirutse inyuma y'ifaranga ryo ryiruka riguhunga ukavunika ukavunika kabisa kandi nturishyikira kubwo ubuntu bw'Imana ikaguha utwo kurya dukeye hanyuma ubushize twavuze harya ibintu amafaranga akunda nibyo yanga nuko tuvuga kimwe ko ifaranga ryanga umuntu urikorera sibyo rikikundira urikoresha ngo rimukorere ndakambibireho kandi mbabwire kamwe ifaranga ikindi kintu ryanga kurusha ibindi ryanga umuntu urishyira muri safe kurifata ukaribika ukaribika munsi ya matera muri abakire bashyira ngo muri coffre fort abandi bakajyana kuri bank ngo kuri konti ziri broke ibyo ifaranga rirabyanga riravuga ngo mana yanjye uzamfashe nva aha hantu umunsi nahavuye nzagenda ngiye kiriya kigabo cyagore ntabwo nzasubirayo rwose uzambabarire ngende maze rero rikikundira contraire umuntu urishyira muri risk ifaranga nko muri business yego ntureke ngo riryame rikunda gutembera ifaranga riratembera ejo rikaba riri kwa Sabe rikimuka rikajya kwa Robert rikaza kwa Pascal rikajya kwa Clarisse kwa nirabyanga ntirikunda rikunda kwitemberera abantu rero batinya gutembereza ibyo ngibyo urimo urababwira ngo urumva ngo rikunda gutembera hano bavuga bati shwi ibintu avuga uriya mugabo rwose wapi urashora ugashya hari amafaranga menshi online menshi hari na opportunity nyinshi cyane online kurusha offline uriya nyiri Alibaba Jack Ma ni umwe mu byitegererezo mfite mu bantu nkurikira wahoze ari umukene ubukene ntigeze kugira nubwo nigeze kugira ikiganiro kimwe mvuga ngo narazwe ubukene ntabwo nigeze ngira ubukene nk'ubwo uriya mugabo yagize ariko ni umwe mu bakire ni n'umuherwe wa mbere mu Bushinwa nuwajya kuri top y'abaherwe ku isi yamubonamo aherutse kutubwira buriya nkunda ibiganiro bye n'ubu ngubu bambwiye ngo hari ikiganiro azakoresha nahita nkatishita icye nihuze nkajya kumwumva ati muri Kenya azakorera ikiganiro nahita ngerayo vuba mbyihuse hanyuma yaravuze ati abantu bose muri 2025 bazaba bafite traditional commerce ubucuruzi buri traditionnel kuriya bwa boutique nkufata ibijumbu kabijyana mu isoko bazahite basezera kuko ntibizongera gukora hazakora ubucuruzi bukorera online gusa nibwo buzaba bugezweho tuzaba turi mu nzu iwacu dukora komande ibintu bikagusanga mu rugo aho uri bakabishyira ku muryango wishyuye byarangiye nabo babizanye imisoro yavuyemo kare byarangiye byose byatunganye leta yabonya yayo
abandi bahusika muri ubwo bucuruzi bose babonye ibyabo ba bakomisiyoneri babamo hagati za publicite ibiki byose bizajya bikorerwa online biyo birarangiye umuntu abone ikintu cye ashaka ku giciro cyiza kubera yuko ibyatwaraga amafaranga byose bizaba byaciyeho byagiye bacuruzi rero ndabakangurira gucururiza online niba wacuruza n'imyenda kuko no muri corona ne wabonye ko ariho abacuruzaga online nibo basigaye nibo bonyine ba buriya rero ejo mperutse guhura n'umuntu arambwira ngo nukuri cyaduha icyaduha ngo corona kava ntiye niva hose bizagenda gute cyane narababwiye ntahubwo yagumaho yavaho ni ikibazo cy'ukuntu witwara muri iki cyorezo kuko abitwaye neza muri iki cyorezo imana yabahaye umugisha barakura cyane abanyiri zoom yes barakize cyane zoom meetings abakozi banje bose njyewe nkonesha zoom tugakora meetings nti tukijya kushaka ibyumba by'amahoteli biba binahenze nishyuzwa hoteli gusa mvuye hanze mvuye hanze ndobrije kujya muri hoteli bampime barebe ko ntazanye ka butindi ubundi nyuma y'amasaha 24 bahita bambwira baturuwera hanyuma se Pasca abantu wenda babyumvise hari uburyo bwo gufasha abo bantu hereye kubafite ubwo 100,000 bakeneye ku ubwo niba hari ikintu runaka ashaka agiye simbizi irisuvi uko urakimuha cyangwa umwereka uburyo bwo kukigeraho nkoresheje ya maformire dushaka formire imubereye nkayimubwira nka mumentaringa nkanakorera suivi nkareba ukuntu 100,000 byo byabyara cyakinashaka bipfa kuba bya 100,000 nyine bihoraho ikintu gikomeye umuntu azimbo koboko nta n'ikintu afite akakubwira ngo mufashe ntabwo bishoboka kuva na kera na kare n'Imana irakubaza ufite iki ngo mpereho ndahera kuki hari umufakazi muri Bibiliya Eliya yagiye yagezeho ati nsigaranye utuvuta dukeya hano mu mperezo nsigaranye n'agafuga keya turatuvuga nimugoroba nge n'umuhungu wanjye tubirye twipfire arambwira ati binzanira ibyo ngibyo aheraho aramufasha imperezo yigahora yuzuye amavuta ikibo cyuzuye ifu y'ubugari nibindi bikoresho yatiye byose bita byuzura kubera ko yagize icyaheraho Imana iramufasha tugarutse mu isezerano rishya Yesu yabajije bamubajije bati ko tumaze iminsi 3 turaha wigisha abantu inzara ikabibishe turabigira dute ngese ndabigira ntengewe sintwari kumwe namwe mufite iki bati nta kintu na kimwe dufite kereka gahungu kari hari agafite ife 2 n'imigati 5 ati mubinzani so iyo ngeze imbere rero atubura amafi n'imigati bararya birabananira barasagura batabariyemo abagore n'abana nibababaraga kwa bagore nuko barakandamijwe kweri abagore n'abana batababariyemo 5,000 by'abagabo biragaburirwa hasaguka inkangara 12 kubera icyo kubera ko hari icyo wazanye iyo umuntu ageze imbere akavuga ati nge mpembwe 100,000 wibuke ibyo 100,000 hembwa abakwiriye ayo gukoresha abakwiriye gukoresha ni 40,000 gusa azamuhindurira ubuzima ni 60 ibyo 40 rero iyo dusanze bitakubeshaho benshi basanga byababeshaho ariko bakabaho ubuzima bubi cyane kurusha ubundi niho haba hamukwiriye iyo udashatse kujya muri 40 rero ugomba gucreatinga indi source of income ukayigira imwe 2-3 7 zibaye 7 okay wabishobora kuva mu bukene ufite source de revenue zigera kuri 7 7 rero umubare 7 ntuboneka hatabanje rimwe ukongera 2 ukongera 3 4 5 6 7 ugakomeza bake bakugeraho Pasca umva babyumva nk'imugwi yuti mu 100,000 cyangwa se mu 150,000 wabigenza utya nibura ukajya ubona inyunga ingana gutya kugira ngo bikunde bivemo muri bya bindi byose uvuga ngo byanze kuvamo ubona babyumva
bake cyane barabyumva bakagenda bakabikora abandi bagatangira nyuma y'iminsi itatu bikabananira bati pu hapfu wavutse bakabiparika ariko abahanyanyaje bakabikora ni ikibazo cy'amezi abiri gusa atatu baba bageze kure cyane kure baba bageze kure abantu babishobora rero n'ubundi ni abantu batagira umushahara bafite ukundi kuntu birwanaho ariko abafite umushahara babuzwa n'iyo comfort kumva yuko umushahara uzaza fite narama ntacyo fite narama n'indwara nzivuze abo nibo binanira kuko banga gusohoka muri ako kazitiro bagashimishwa no kuzakora imyaka 40 bakorera umushahara bakajya muri pension nyuma ya pension uba retired then expired reka none ubwo babigenza gute reka nkwereke iyo uri muri retirement abari muri retirement bo barabizi neza nibwo ukoresha amafaranga menshi cyane kurusha igihe wari uri ku kazi uburyo gusa utembera we udepansa mvuze kudepansa nibuka ko bishimisha cyane iyo uri kudepansa amafaranga ntashi burya by default umuntu ari created kugira ngo depanse so umuntu ara depansa rero yamara kudepansa akabona hisashira undi buriya mu bimwe mu bipimo byerekana ko umuntu akennye iyo ugeze mu iduka ugasanga mu telefone ukayikunda wabaza igiciro ugasanga kiruta umushahara wawe kiruta yuhembwa ku kwezi iyo ni inzogera isona iwawe ni amahirwe umenye yo kukubwira ngo uri umukene ukwiriye kuba ufite amafaranga yo guhita ugura ntabwo rero yizana Pascal kubaho umuntu adepansa amafaranga ntashire buriya birashoboka nyine iyo wakoze bya bindi twahereyeho warahereye kuri etape ya mbere ya kabiri ya gatatu ya kane ya gatanu ya gatandatu ya karindwi bagiye kumbaza ngo izi etape zirindwi n'izihe kora subscribe like share notification hanyuma ujye wandika Rwema ku Isimbi TV ujye wanditse Rwema ibiganiro biriho byinshi cyane byakugirira akamaro hanyuma babandi bari negative ukuntu bavuga ngo ni ibiganiro bazaze bancharenginge banyereka icyo navuze ntakoze reka dusubire kuri la etage gato inzu igeretse ni inzu muri kigiye muri Kigali zigezweho ku bantu bafite ubushobozi iyo yubatse nawe ukayihagarara imbere ubona ari ibintu biryoshye Pascal mu mezi navuga ngo atatu agiye kuzura wabikokoresheje ihe formule kugirango etage ubugezaho isakara nta formule ihari amafaranga rero yadepye kuri konti ku buryo buri kintu cyose kikora oya nge nakoze ku buryo nyine amafaranga aza igihe gikwiriye mbese niba imisumari ishize hakaza yo kugura isima iyi misumari ishize ayisima akaba arabonetse bamaze guponda aya bakoze akabaraje nibyo bariye inkoko baziritse nibyo ntabwo bikomeye wambwiye ngo muri etape usigaje z'ubuzima ngo hasigaye ebyiri ikomeye niyo numvise ugiye gutangira ubu ngubu yo kubika za miliyoni 500 abantu barumva bidashoboka nkuko nanjye nabwira ntabwo bishoboka hari indi ya nyuma isigaye ubwo ni iye iya nyuma noneho nyuma y'uko wabaye successful iya nyuma niyo gukorera imana mu butunzi bundi buza noneho ukajya ufasha nk'ahantu bakeneye amazi ugafasha leta n'ibindi bigo byigenga za NGOs bari guhusika mu bikorwa byo gufasha buriya amafaranga ama NGOs bakoresha ni impano donations donors nyuma rero nzaba donors uzajya mu badonors neza Pascal umuntu yakwibaza ati se ku myaka 47 umuntu agiye muri retirement giye kwicara kurya amafaranga gusa kuki utakora nk'indi event kugirango none hazabe menshi kurushaho iyo kugira ntese iyo kugirana kugira ngo we n'umuryango neza babiri umuntu agiye muri ntuno nuko batazi misiyo yabazanye kwisi misiyo yatuzanye kwisi ntabwo ari iyo kwirundaho ubutunzi
ahubwo misiyo ni yo gusharinga ubutunzi bikagera kuri benshi bashoboka kuko ntabwo umunsi umuntu avira ku isi wa nyuma imana ntabwo izamubaza ngo amafaranga wakoreye nangahe ahubwo izamubaza ngo ayo wakoresheje uhindura ubuzima bw'abandi bantu nangahe kandi abo wabuhinduriye barihe itubaza umusaruro mu bandi bantu abo twafashije guhindura ubuzima bwabo kugira ngo isi yabo irusheho kuba nziza kuruta uko bayisanze so iyo ugeze kureta kugira ngo bibe nk'ibyo ba Bill Gates abe menshi kurushaho bizaba nta kizabihagarika kandi ushaka amagana miliyoni 500 gusuka bubirekeye no izo ni izo kurangiza etape nyine etape zirangiye ntabwo byiparika hari passive income watu ayo ngaya akomeza kuza agufasha gukora umurimo w'Imana nyine aragufasha cyane nawe rero ugafasha benshi Pascal ikintu nshaka noneho kudusobanurira ibanga ryo kuba successful cyangwa se ibanga ryo kuba umukire cyangwa se ibanga ryo kugera ku butunzi muri iyi ni iri aravuga ngo urumva ngo kwa shitani ngo bagiyeyo sinzi niba nawe ubirivinga muri ibyo bintu ntabwo ibyo mbirivinga rwose satani ni umwuka ntabwo afite ahantu agenda bakamubona physically ngo uri biriya nukubeshya ntabwo ari inzoka mu nzu ngo urumva ngo hari uburyo ngo bazaye twereke umuntu yifite tugende turebe ni ibintu biri mu mitwe y'abantu ntabwo bibaho biriya ntabwo bibaho biriya ni ibintu biri mu mitwe y'abantu cyakora uri umukozi wa satani yarakwihereye akazi nyabyo amafaranga yayaguha ariko akaguha za kondisiyo nanjye ariko nukubyumva numva bavuga ngo ugasanga ngurara ngo kwisima ngo utaniyoroshe ariko ngo baguha amafaranga ko ibyo ntacyo byamarira njyewe n'ikintu cyankangura nijoro niryamiye byaba ari ikibazo so ayo mafaranga kutazayajyana kucyugombera kujya kureba yo kwa satani amafaranga nabonye meza na Imana itanga muri bibiliya hari amagambo meza uwo murongo ndi byiza reka musomera abantu umurongo mwiza cyane nta ubasomeye naba mbapfunyikiye ubukire umugisha Uwiteka atanga sibyo uzana ubukire kandi ntiyongeraho umubabaro ni ikibazo cyo ku precise umurongo biriho gusa ariko ntabwo ndi bunyuranye nibyo ngibyo nyihanganira gato ni mu gitabo cy'imigani niba ntibeshye imigani migani ndahageze numva ko kwa satani rwose biriya ntimukabyizere biriya ngo banyura ngo ikuzimu ngo banyura mu marimbi biriya ni ibintu abantu bihimbira mu mitwe yabo kabisa kuko abantu bose bahita bamusaba tike bahubwo bati mfasha nahabonye ni imigani igice cya 10 ku murongo wa 22 umugisha uwiteka atanga uzana ubukire kandi nta mubabaro yongeraho wavuze ngo amen umugisha uwiteka atanga uzana ubukire kandi nta mubabaro yongeraho wibereye hariya ukubaha Uwiteka ukamwumvira ugahindukira ukava mu ngeso mbi zinyuranye no gushaka kwe hanyuma ukamusaba ngo akuyobore ukamusaba umugisha arawuguha nyuma y'umugisha aguha ubukire nyuma y'ubukire aguha n'ubugingo nta n'umubabaro yongeraho nibyo ngibyo nakwifuriza abantu benshi so kubibifuriza ibyo byo kuzima rwose umva uzabona itikijyayo kuzana amafaranga nakuzabura itikijyayo ariko yabonye inzira ijyayo azambwire muhitike ntabwo azagenda ngo ayazane biriya ni ibintu ni imbaraga za satani zibaho njya mbona abantu bafite imbaraga rwose urumva ko
byo nkabyibonera ukabona umuntu ngo numupasteri aratunga ikiganza abantu bose bakagwa hasi ariko ko nta urakintunga ngo ngwe hasi bazikore ari 10 baze bakintunge turebe njewe ndarinzwe ntabwo biriya bishobora kumfata mperutse kujya ku mupasteri umwe mpinyuriye gusa mbona arimo aragaragura abantu hasi rwose ikiganza cyati ati jaye ngo fire nuko ndamubwira ngo ngaho binkoreho turebe nanjye arabikora biranga biranga si ni kibazo cya mindset n'umwamukorera uwariyo ni ukorera satani cyangwa utazi yujya barakujyana nyine nkuko umuyaga uhuha igitu kijyana iburyo n'ibumoso iyo bakujyanye bakagutunga ibyo biganza byabo na za mpeta n'ibitambaro n'amazi ukabyakira ubutaha nyine ugwa hasi ariko ngenza umwami nemeye uwariwe n'Uwiteka ushobora byose Imana iba mu ijuru ntabwo nzayihemukira na rimwe kabone nubwo napfa nkabura ubuzima kuko nzaburonka inshuro nyinshi hanyuma Pascal 2020 turayirangije deja turi mu kwa 12 hasigaye iminsi mike cyane umwaka tukawurangiza ya 2020 abantu bumvaga bayirota cyangwa se bumva ari nk'inzozi wowe ubwawe 2020 wayigezemo ndetse ugiye muri 2020 ni gutya wifuzaga ubuzima bwawe ubwo leta yashyiragaho gahunda ya vision 2020 mu mwaka wa 2020 ntabwo nari narize ariko nange naravuze ngiye gusetting yange 2020 nasetinze yuko nzaba mfite imodoka n'inzu n'umugore n'abana muri 2020 kandi nkazaba narize kaminuza kugera ku rwego rwa lisansi nabigezeho ibyo byose byageze 2015 byararangiye nuko ntangire 2015 ibyo byari byararangiye byose bihari noneho ahubwo nkurikizaho imyaka 5 y'inyongera y'inyongezo muri uyu wa 2020 rero umwaka w'ibihekane niko nabwiye abantu umwaka w'ibihekane no kuvuga 20 hetse indi 20 nyuma yayo hari abantu dukunda kubaho duhurira mu bintu byitwa ikimina twari muri hoteli imwe ntavuza ahantu mu kwezi kwa mbere kumva no mu bimina yego twari mu kwezi kwa mbere turimo dutegura uyu mwaka nyine mu kimina yego mu ijambo nababwiye nzagushyiramo nta kibazo ariko ntabwo tubikuza ye nuko yatanga gusa utumye nkubwira undi murongo wone muzima umutwe neza muzima umutwe neza ikimina batabikuza wakemera uri kura tureba ikuza ndagusobanurira sibyo turi abantu bagera muri 600 nta ubikuza aho gusaba inguzanyo tugendera ku murongo umwe turabarokore ariko twakira buri muntu wese iyo ari inshuti yacu buri kuvuga utwarwa n'inshuti yawe icyo kimina dukorera hariya mu Kiyovu ni mu Kiyovu ntabwo tubikuza ko tugendera ku murongo uboneka mu rwa kabiri rwandikiwe abikoreye into ku murongo wa 14 ku gice cya 12 ku murongo wa 14 hari amagambo kuri B havuga ngo kuko abana atari bo bagomba guhunikira ababyeyi ahubwo ababyeyi nibo bagomba guhunikira abana nibo murongo tugenderaho turi guhunikira abana bacu ntituzigera tubikuza na rimwe ubwo uyu muntu apfuye iyo umuntu apfuye dufite organization duba warashyizeho next of kin abakuzungura buri wese tuba tuzi umugabo we n'umugore we n'abana iyo biri ngombwa tukaba tuza aho twabakura iyo ushaka bakomeza bagatanga cyangwa oya umumemba wacu ni ukomeza gutanga ushobora guhitamo gutanga mu cyumweru ushobora guhitamo gutanga mu kwezi ariko icyiciro wahisemo ukagigumamo nayo wiyemeje ugakomeza ukayatanga wakenera amafaranga ukatuguza uti nyamuneka tukakuguriza ukazayishyura mu gihe cy'amezi 9 turashaka no kwiga kureba uko twa performance muri iyi myaka 3 ishize tukazamura tukajya tutanga n'inguzanyo mu mwaka mu gihe cy'umwaka muzahabirazanya ahubwo mukoza aka banke noneho cyangwa twubaka ikintu kinini cyane hano mu mujyi wa Kigali Pascal reka tugane ku musozo hari ikintu urimo uravuga mpita nkubaza niba uba no mu kimina sinzi niba wagisoza tugasoza ikiganiro hari akantu urimo uravuga ndakubaza ni kumbuka no mu kimina
Yego. Narimo mbwira abantu ko ubuzima turimo ari ukwiyemeza. Iyo umuntu adafite icyo yiyemeje akaba atazi yajya inzira yose yafata imugezayo. Iyo utazi yujya unyura mu nzira yose ubonye ikakugezayo. Kandi utazi ahantu nigeze gusetsa abantu nkikunda gukoresha social media cyane. Najyaga mbyuka ndi ku buriri gutya nka postinga nkabwira abantu ntimumbabarire munyibutse ubu ngeze peyaje ndi kuzamuka nihuta cyane ngiye mu mugi noneho nari ngiye ndahibagiwe nimunyibutse ahantu nari ngiye. So umuntu agomba kugira intego. Niyo nsorejeho mu bantu bafite intego batatu abatayifite ubwo nibo nshyize ku ruhande ba bandi bagomba gufata inzira yose bishakiye ikabagezayo. Hariho abantu batatu bafite intego bagomba kugeraho mu buzima. Umwe yitwa Dabla, undi yitwa Stressa, undi yitwa Achiever. Dabla ni umuntu utangira ibintu na step zose zisabwa kugira ngo agende azagere ku ntego, intego icyo twita success mu buzima. Noneho agahaguruka agakora byose bisabwa gukora, tuvuge niba agomba kujya nk'ibutare akagenda yagera nk'imuhanga, muhanga tuhita kuri plateau aho byanga ibyo yakoraga byose bikanga akabura n'akayira akaba ati wapi biriya bintu mbabajwe n'ukuntu natangira urugendo nkagarukira imuhanga. Iyo mbimenya si byari byanjye biriya byari byabasa Ben nibo babishobora. Akabita akamanuka akagaruka kuri zero agatangira ibindi. Akahanyanyaza yagera ku ruyenzi nanone bigapfata iyo niba nibi byo bipfuye kare. Ndabiretse akanyina agatangira ibindi yagera inyanza nanone bigapfa akagaruka. Agahora muri ibyo kugeza igihe bamujyaniye rusororo cyangwa iwabo wa twese. Ubu yitwa Dabla. Hari umukurikira witwa Stressa. Stressa we ni umuntu ugomba kugera ku ntego igiciro byasaba icyo ari cyo cyose. Nawe aratangira rero. Yahura na Sabe ageze imuhanga hahandi kuri plateau ibintu byanze agutera inshebyi rukava mu nzira. Akikomereza. Akagenda akabarayobye ageze ikabwayi akagaruka mu cya kabiri. Agashakisa yagira amahirwe akabona icyo twita breakthrough. Akanta seseramo noneho akakomeza. Yazagera nanone ahandi bita kuri plateau. Bagera bene abo bantu bagera kuri ku ntego yabo bageze kuri plateau nk'eshanu esheshatu. Ariko akanga akarundura akagerayo nta kimusubiza inyuma nta kimuhagarika. Abo nabo barahari. Yaba inzara, yaba intambara, yaba ubukene ntibimuhagarika agomba kugera iyajya. Uwo bamwita Stressa. Hari n'undi wa gatatu bita Achiever. We iyo ageze kuri plateau hahandi nyine muhanga akabona biranze aravuga ati Achiever calme toi. Ntabwo ari wowe ugeze aha bwa mbere. Hari abandi ba successful people bahanyuze ngiye kubashaka mbabaze bangira inama. So umuntu ukurikiye rero ndamugira inama yo kuba Achiever. Yiyemeze ariko nagera ahantu akabona biranze agenda agisha inama abandi bagenzi be bahanyuze mbere. Umuntu agomba kugira abantu batanu byibura successful people batanu akurikira. Bakamugira inama akaba inshuti zabo mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Dore noneho byaroroshye amakuru arahari ukagira abantu batanu wifuza kubabo. Nyuma y'umwaka ukurikira abo bantu uhindukabo byanze bikunze nyereka inshuti zawe eshanu ndakubwira uwuriwe uyu munsi. Ubusabe amafaranga utunze. Ntumbwire umubare wayo ariko ugendure ubare inshuti zawe ziri proche eshanu uteranya yabo yose ukore mubaye nurasanga ari wowe. Nyateranye nyashyire kuri ntuze. Ukore imibare y'abantu batanu ayo batunze b'inshuti zawe uyateranye ukore mubaye urasanga neza urahita ubona iyo ufite utiriwe uruwa. So iyo ushaka kuba successful mu buzima ukaba financial independent kwigenga mu by'imari n'umutungo. Ugomba kugira abantu batanu nanone wifuza kumera nkabo. Ukabakurikira bakaguhugura bakajya bakugira inama nawe rero ukazaba achiever utavunitse kubera ko wabaye inshuti nabo bantu.
kibabaje mu buzima rero umuntu arashaka gutera imbere ku rwego rw'amafaranga akajya kubaza doctor ubaga umutima ngo namugire inama undi agashaka kubaka inzu nkiriya akajya kugisha inama umuntu worora inka azi iby'amata gusa je ndagukina njye kugira ko amafaranga yo kwishora mu azakubwira iby'amata n'inka n'urwuri ibindi ntabwo abizi so gisha inama muri domaine umuntu ubona yabinyuzemo ikintu bita biriya ubona umuntu bavuga ngo ni expert expert ntabwo bisaba kuba warize bisaba ahubwo kuba icyo kintu warakibayemo igihe kinini ukaba umu expert ukaba impuguke muri icyo kintu nuko wagikoze inshuro nyinshi cyane kandi bigakunda nibyo biguhindura expert ntabwo ari ibitabo by'amashuri wize nibutsa abantu ko abantu bakigendera ku bwenge bwo mu ishuri finish byararangiye kera cyane ariko nuko nshakisha ubundi bwenge bwa bundi nababwiye mu kiganiro cy'ubushize SQ social intelligence na EQ emotional intelligence byaba byiza bakongeraho na adversity intelligence naho ubwo mu ishuri IQ finish byararangiye nta kintu kimariye abantu Ha, reka dushimire Pascal. Rwema by'umwihariko ku kiganiro nk'iki ngiki. Ndabizi neza ni benshi bifasha, ni benshi bifuza kubona noneho bamwegera buri wese muri domaine ye cyangwa se mu nzira ashaka kugeramo cyangwa se aho ashaka kujya binyuze mu bitekerezo nk'ibi ngibi akifuza kuganira na Pascal. Nzaguha nimero nuhamagara nimero Isimbi TV iri hano hasi. Tukubaza impamvu ushaka Pascal, tukabaza Pascal yabyemera tugatanga nimero yabyanze nyine. No kwihangana yasanze impamvu yawe itari valide aratubwiye ati mu mwihorero ngo nyine niko bimeze nawe numwanya koresha nubwo bamwishyura amafaranga Pascal ndagushimiye cyane kandi bonne chance muri business uzuje utwanduza natwe ubukire butunze sabe nkwifurije ubukire butari hivumbi bwiza busobanutse urakoze cyane ngusabiye n'umugisha uva mu ijuru ku mana data wa twese amen amen